Magorwa nageze hamwe bitanya Bugogo hafi yaho hamwe hafi ya hahandi imodoka ziba ziri ngo mfate ipikipiki ye baba we nubwo wamburire gutema ibitoki nazanye udushimbo ndabitwara ntenyabu aho hantu subwo ndahazi ndabona amapikipiki reka nyihagarike hagarara mwana wa ndashaka kujya mwiriwe mugana na Magorwa Hado ni motari muvugana ndahazi muri zo quartier ndahazi ku gipangu cy'ubururu sawa kama mugeze ni sawa Marika tugende inchiriraho ibi bishimbo by'abana banje nyabusa ntago nakugeze ndahazi muri zo quartier ndahazi kabisa reka mbiki Wicare kuri moto tugende ariko rero ugende bucyane oya ndagenda gake nta kibazo ugende gake nabusa ndagenda gake nta kibazo nugira ikibazo ndakugezayo neza amahoro harya bajyaho bate mwana oya jyaho ugira ngo kandagira hano kandagira mfasha n'utu twenda twanjye Kigali batabinyiba oya ntago bakwiba ntugire ikibazo urabizi neza koko aha niho mama kamubwisukuri izi quartier ndazizi ibishoboka byose nanga kuko yambwiye ngo ni ku gipangu cy'ubururu ndahazi neza izi quartier reka mu telefone numve ntayoberwa none se ko ya telefone ko itari umwana wanjye yabaye umuteka mutwe se oya muhamagara reba neza ndumva noneho mwana wanjye Magorwa twahageze arimo arambwira wa wundi utwaye ipikipiki ngo niho hari ahantu turi ngo inurebe ese muri hehe ubundi ko ndeba iby'ubururu ari byinshi cyane ahanga ndabona byinshi byose ni ubururu ariko ndabona n'ikindi gisa n'abasirikare nyabusa sinzi muri yego mwana w'umukobwa nuko mama namubonye yo enda ntwazo tudushyimbo twaje muri aho bana ba uraho ma yeza uraho Olivier turaho turashimira Imana turakomeye ni Kigali se ni Magorwa mwana wanje muraho ni mu ntwazira ibishyimbo nimfasha mwana mfasha tudushyimbo mutawanje mutwaye neza ambagiye umucunda mfasha n'utu twenda twanjye batatwiba nkuriramo ingofero yanyu mwana wanje nkuriramo yewe umva urakoze mwana wa ugira ngo ni ahantu ngaho Imana ikurinde ngaho yakoze mota sawa mbega Kigali mbonye ahantu keri yabo umugore wanje umwana aramubonye kabisa nzaza kumureba akse uriya niwe ako niwe nabyo byose niwe kabisa motoseyo ni karibu ngaha niho twibere yo mba bana ba no kuri pe Kigali nayibonye mana yanjye aho neza yo uraho mwana wa
yo uraho ngira inka mwana wanjye reka nicara aha hafi ndananiwe nanjye wa mukozi Mama Karame ahangaha niho twibera rero mbega Kigali ikoze mwana aha niho moza mugahera uyu mwana se ko ntamumenye mama uriya ni musaza wanjye yo nuko mama makuru y'iminsi se turaho n'ikibura cyo mu giturage twavuze nibagirwa guhamagara uriya mukozi kava mva umbwire ndajyana bino bikapu mu cyumba bishyira mu cyumba cy'abashyitsi sinagwanda uraho mama aho harimo udushyimbo nabazaniye naje igitaraganya nta kirinza n'udushyimbo reba aho dushyira utwo ni utwenda twanjye utugirira ahantu bijyane mu cyumba nawe ubundi se amakuru turaho iwacu imvura iragwa imirimo iba yanyishe Olivier nawe mwaramujyanye mwese mwaheze Kigali cyakoze umushumba yanzaniye umwana mwiza yita ku nka ariko imirimo umugongo iki Olivier ni umwana mwiza n'umukozi wacu ntabwo ajya yemera ko akora amasuku Olivier niwe uyakora imirimo yaranyishe ariko n'amaso yanjye ndabona mumeranye neza abana ba tumeze neza Magorwa ndamukunda cyane umugabo wanjye nkunda cyane ni byiza ubundi niko abashakanye bimera tubakiriza gakize mufite akagage koko i Kigali oya cyakoze hari amazi amata fanta amata je mwebwe mugira inka ubwo ni ukujya kuri dayari base ni mompi yo fanta n'amazi harya iwacu mu kabande turayavoma natwe nta muntu ujya yanywa amazi nawe kavaga Hani Hani wisheri umeze gute mugore mwiza meze neza ubwo noneho mufitiye inkuru nziza ngira rero shara mubwire mufitiye inkuru ebyiri yego ya mbere icyambere nuko tugiye kwimuganga tugiye kwimuganga iyindi kuri byo bintu bari wambwiye nabonye ahantu umwana ashobora kuba ari nabonye ahantu nubwo wenda natabonye neza ariko nabonye ahantu ashobora kuba ari wamubonye hari ahantu nabonye mama we ari kandi mama we abana n'uwo mwana ndabizi neza ibyo ngibyo ngomba kubikurikirana neza bikagenda neza ahubwo se watetse yego ko nahishije ahubwo reka nkuzanire ibiryo okay kamaze njya muri douche nta kibazo tujyanirane genda muri firigo uzanire umubyeyi wacu fanta ikonje muri firigo nyine ikonje tukabazane byibura turebe inyota yagabanuka gusa ntunaniwe urugendo rwakugendekeye amahoro nta kibazo bana banjye nta kibazo upfundurire kavaga ubupfunduje amenyo kuko wajya ugabanya imico nk'iyo ngiyo yego namwe urakoze kava ntuzongere ibyo bindi ariko boss nubizi ko urufunguzo twarutaye genda ntuzongere oya kava tumuka vanga narakubwiye vuze uki abagabo nabo rimwe na rimwe bagira amahane utuntu tudafatika mama ubwo ibintu abakozi ntabwo ubibonye ko bitwaye iki se mwana wanjye none se kumva kubwe ko urufunguzo mwarubuze Ivan oya reka ninyewe nta kibazo mama uribuka ibyo twavuganye karuhuka ibi bintu by'i Kigali byose ni amasukari aya masukari burya ngo sinameza niyo mpamvu usanga twikundira akagage iyo telefone ni yande mama iyi umugore barimo baragutelefone
se wagiye ukamwitaba. Oya ariko wibwira umwana nabi umwana wa nuko ate reka mbanza nitaye no telefone ni yo ku kazi. Nta kibazo mama. Mama wanjye ni cyaro pe. Urambona nsa gute? Mbona nsa gute? Murasa na papa wanyu neza neza. Kurikije na bya bintu nakubwiraga nsigaye nkora. Urabona? Ni isi yanjye ubu nibereyemo. Niyo mpamvu nakoreje umukozi ngo yete kuri bya bintu nakoraga byose. Narakubwirega mama, ngomba kuguha n'ifamu. Inka zikayazigukamira. Urakoze mwana wanjye. Wahageze uri ku gipangu? Yesu wikinjira reka nze murebe. Chérie. C'est bon. Ouais, c'est bon. Bino. Nari ngukumbuye wa. Benda shaka tujya mu rugo. Ese kuri kuntwara nk'umujo. Asure kunzana hano no mu rugo wanyu bo. Nakubye ko mabukwe ari mu. Mbese yarabyagenze gute? Hariyo mabukwe. Mama wa yambwa ngo numugabo wanjye. Ubwo se yaje kureba iki? Yaje kuneka niba nitwara. Njye nari nagukumbuye n'ukuri kuma ntabwo numva twahagarara. Gise ninjye utagukumbuye genda ndaza kuguhamagara. Ntabwo nagenda. Genda ndaza kuguhamagara. Nese waretse nkagusobanurira ubu. Ngusobanurira izo yuguye ni. Nawe menye ko dukundana nese ntabwo dukundana. Indi ubimenya. Umukecuru. Me and you fall in love are you guys? Nyumva. Genda. Mva ntabwo nahita ngenda ariko. Ntabwo mbishaka. Wanyumvishije. Genda tuza kuvugana. Ndababaye. Genda tuza kuvugana. Basi reka mbyemere. Yego. Ndawukona se. Genda se. Genda ndakuvugisha. Ubu sigaye nambika abasitari. Kubera abasitari babahanze uri kubona kuri televiziyo. Ni njye ubusigaye bambika. Ni imyenda nkora nda designing imyenda. N'amagorwa yibona. Ndaje nzamuguhindurira. Umbabarire. Ibintu ntibigendane kandi ujye unsengera. Nari nakubwiye nabi burya nari nababaye. Ariko n'ubundi. Wanciri mu bintu byazanye hari mu kiganiro tuza kugirana nk'umuryango wawe. Wanciri imigani untera imbaraga zo gukora kugira ngo nzakore nkwereke icyo nakoze. Ubwo umubyeyi wese yakoze Imana. Sinagushyushye. Sikunde bagorye. Nagushyushye. Kankuremo inkweto. Mama nari nifuza Nabibonye mwana wanjye ariko ubundi iri ni ryo tandukaniro ry'umugabo n'umuntu ukiri umusore. Bisaba gutoranya uwo wizeye. Ibintu biratangaje. Nawe ndabikwifuriza kuzagira urugo rwiza mu kuri ndabizi kusenga kandi uzatuma mbona umugore mwiza. Nawe ukabiharanira. Abo mukabana mwiza mu. Uru rugo rwanshimishije rwose. Ese ko ndi kubona umuhungu wawe atishimye? Oya arishimye umwana wanjye Magorwa na kera kose ntuzi ko aba yiturije. Wowe wagira umugore ugufata neza kuriya koko ntiyishimye. Kandi njye mbona nawe ari ikibazo mu bantu. Oya. Nanjye bo nturi mishiha yisinze ubwo reka ngusigire umuhungu wawe nigende kandi mba nkubwira wowe. Reka mwibare tugende. Utitwara neza urugo ntabwo uzarushobora. Genda undebere ko kakozokoro kanjye kakangutse. Ukandebere ndagakumbuye ndashaka kukareba. Reka mukuzanira mukunda. Buretse ndagakumbuye. Igisha. Magorwa mwana wanjye. Ese ko ndeba wigunze. Oye ngwino igira hino. Enda ngwino icara hangaha tuganire mwana wanjye. Icara. Kumbwira ngo wicaremo hariya se ntacyo. Aha niho ushaka kwicara mama. Ko ndeba se wababaye cyane. Oye mama ni iki mama? Naje hano ngo tuganire ibintu byose wambwiraga. Uranarize teka mama. Umva mwana wa. Mbabarira umbwire. Ibintu nabonye bagukorera hano. Cyakoze koko ni byiza pe byanariza umuntu nanjye nendaga kugera naho bagukuramo inkweto.
kuki naje ku isi mama iki ubuse umberehe nkubwira ibyo mbonera muri ubu tuza mwana tuza none se urashaka kumbwira ko biriya imitero yanjye mumura mwana wanjye niko kuriya kuntu bakwitaho se uyu mukazana urimo umbwira wanyakiriye wampaye ifana wakoze yayayanye nta kintu n'iki na kimwe atakoze tuza mwana wanjye mpore mama wayakuza ku iyi si uri umugisha buri izina rya Magorwa ntabwo ari ryo ryawe hanawe ni ikihe tubora umbwire basi mama karame ye nuko wenda cyagiye nabikubwiye ko uyu mugore ntabwo nyimukunda ntabwo mukunda cyangwa ni ibintu bakuroze se umugore sinabonye aryama mu gituza cyawe mwana we sinabonye ko kuramo inkweto hari ikintu atagukorera buriya koko agahinda k'inkoko kamenywa n'inkiki yatoreye oya mwana wanjye mbabarira tuza mwana wanjye nateze mva mu giturage nje kumva ikibazo cya oya tuza mbabarira agahinda karenda kunyica ahubwo reka nkubwire mwana wanjye none se urashaka kumbwira ko ibyo ari anyereka si we uwo ndi mu kubona ibyo akora ntabwo ari we si we mugore mubana mama murumuna wawe Olivier urimo umbwira ngo ni wowe ubangamye ko nabibonye uratuka umukozi uratuka inkoko uratuka imbeba ahubwo ikibazo mfite ni kimwe harya wa mukobwa uriya ufite se batuye hakurya y'Agacyamu yitwa ndi ngo yitwa Miri nyamara mama njye mbona uriya mugore ari unkwiriye Miri ahubwo umva nkubwire mwana wawe zana telefone yawe ntirefone uriya mugore ngo Miri nyakumiri ubu si ugiye kunsenyera urugo rw'abana koko umugore niboneye ahangaha murumuna wawe Olivier akabimbwira nari namukunze urabizi ko ngenzi kureba nkana ariko uyu mukobwa ufite ahangaha namukunze yababa kugera nubwo agukuramo inkweto koko tuza mwana wanjye Magorwa iyo mwana wanjye acakamana yambara si nkaho uje gukora icyangaho ariko se urabwira nabo mwana yakomana mogesha cyangwa na mogesha mama yambe amakuru yawe mama urabyutse akomana mva nzanira cya gikapu ndebemo ibisuguti by'umwana wanjye se mama yakomana wiga mu kangahe mama urimo wiga muri ki kuri moto niho wiga umva wihangane naje niruka nakuzaniye ibisuguti ibisuguti se ntubikunda se ahantu se nakuzaniye ibisuguti ariko mana udutoki n'isoni neza n'amatwi n'amaso n'uturenge neza ni Magorwa ugiye mu ndagara ariko uyu mwana usa ariko si iri banga mbitse imyaka 30 ko numva ubu ntabwo ryaba rifitanye isano n'ibi bibazo byose Magorwa arimo ahura nabyo ariko iri banga ngiye kurivuga bicaho byagaciye ngiye kurivuga pe ndarushye imyaka 30 ni myinshi mbitse ibanga rikomeye gutya Magorwa